Yes, reka nongere nguhe ikaze ho kurikiye Mwarimu TV aho uri hose uri kumwe nanjye JC. Udahwema kudukurikira uri w'agaciro cyane n'abakozi subscribe wagize neza cyane. Kuri igica munsi cyo kuri uyu wa 16 ukwezi kwa 9 mwaka 2021 mu mujyi wa Kigali humvikanye inkuru ibabaje ku banyarwanda bitewe n'umusore w'imyaka 28 washatse kwiyaka ubuzima ariko kubw'amahirwe ntapfe cyangwa se akaba atasize ubuzima. Akaba ari umusore witwa Mutabazi Eric w'imyaka 28 yari afite ikibazo cyo mu muryango bitewe n'ibibazo byinshi muri iyi minsi biba byugarije abantu, ariko we byanze birenga urugero ahitamo kujya kwiyaka ubuzima yuriye etaje, ahitamo kujya kwiyahura. Bivugwa yuko mbere yuko afata uyu mwanzuro wo kwiyahura yabanje guhamagara mushikiwe akamumenyesha yuko ari muri etaje imwe muri ziri i Kigali, amubwira yuko kandi ko agiye kwiyahura. Mushikiwe yahise afata moto asakurikiye aho yamurangiye asanga sihari. Umusore bivugwa yuko yahise afata umwanzuro wo kwiyaka ubuzima nyuma yuko yabanje kubibwira mushikiwe akamubwira yuko agiye kwiyahura ndetse akanamurangira na etaje arimo, ariko mbyukuri yarari i Nyarugenge ariko ntiyamurangiye inyubako yararimo. Ni mu gihe byumvikanaga yuko nubwo yarari i Nyarugenge ariko nubwo atamurangiye etaje yararimo, gusa yarari mu murenge wa Nyarugenge ndetse no mu karere ka Nyarugenge. Ubwo yuriraga etaje ya kabiri hanyuma agasimbukira hasi kubw'amahirwe akagwa ku modoka ndetse akanavunika cyane, yavunitse amaboko ndetse anagira n'ikindi kibazo bitewe n'uko yahise yihutanwa kwa muganga ku bitaro bikuru bya CHUK. Yes, ubwo yageraga CHUK yageze iyo ava amaraso menshi cyane ariko abaganga barakomeza bamwitaho, gusa ntabwo turamenya ikiza gukurikira. Gusa kubw'amahirwe ntabwo yahasize ubuzima, akaba rero yahise yihutanwa kuri ibi bitaro bya CHUK kugira ngo yitabweho. Muri iyi minsi abantu bafite ibibazo byinshi bitewe n'uko ibibazo byiyongereye mu miryango ndetse n'imikorere, amafaranga n'ibibazo byinshi bishobora gutuma umuntu afata umwanzuro wo kwiyahura, cyane nk'uko muri iyi minsi bisa nk'aho byahindutse yaba ababyeyi ndetse n'abantu muri rusange bose barahindutse. Uyu musore rero ubwo yari ari mu nyubako ahazwi nka Rabone Address yahise asimbuka ubwo yari ari kuri etaje ya kabiri asimbukira hasi kubw'amahirwe nyine yaguye ku modoka, ntiyahita apfa cyangwa se ntiyahita ashira mu mwuka, ariko abaganga bakaba bari kumwitaho. Turaza kumenya ikiza gukurikira, ugumye utege amatwi cyangwa se ukomeze urebe video zo kuri MTV Mwarimu TV uraza kumenya byinshi. Ngushimiye kuba ukomeje kureba iyi video, ugize neza cyane.